nitwa Utete Senadine nkaba mpagarariye laboratoire ya Baho International Hospital. Baho International Hospital ni ibitaro mpuzamahanga biherereye I Nyarutarama urenze gato kuri MTN. Tukaba dufite irindi shami mu mujyi iruhande rwa CHK. Umwihariko dufite muri laboratoire ibisubizo mu gihe gitoya, kandi iyo ubonye iyo ibisubizo byawe bibonetse ubibona tubikoherereza kuri message, ukaba ushobora kujya accessinga kuri internet urebye kuri website ya Baho International Hospital, cyangwa se ugahita ureba muganga uba wagusabiye ibyo bizamini ababifite nawe muri system. Iyo winjiye muri laboratoire ahambere uhera naho bafatira ibizamini. Iyo bamaze kukwakira umaze gutanga ibizamini bikagera muri laboratoire d'analyse, habamo naho na service ya reception aho twakirira ibizami, ukareba ibizami bakiye umurwayi abafite lab request, ukareba ibizamini muganga yamusabiye, ukareba sample wamuzaniye nimba ihagije, nimba ari nazo bamusabiye, nimba hari nibura atazanye ukabimenya. Ubwo wamara kubibona ukagenda ureba noneho buri kizamini bamusabiye service igiye irimo. Hari service ya hematology, hari service ya parasitoloji na bakteriyoloji, hari service ya biochimie na service ya immunoseroloji. Izo ngizo nizo indano tugira. Ubwo iyo birangiye hajyaho iya recording, ubwo ni ukuvuga undi uri bwandike ibisubizo akabyoherereza umurwayi. Twebwe nk'hano kuri Baho International Hospital ntago dufata ibisubizo ngo tubihereze umurwayi, tubifite systeme, tubishyira muri systeme tukamwoherereza message agahita abona muri telefone ye ko yabonye ko ibisubizo bye byabonetse, akajya kureba umuganga, muganga nawe ahita abibona muri systeme, cyangwa se muri message haba harimo na code na password ushobora kujya kuri website yabaho ugashyiramo izo code ukabonaho nabwo ibisubizo by'ibizamini watanze. Hari ikizami cyiza ako kanya ukahita ugipima, hari ikindi cyiza ukabanza ugaprepara ugategereza amasaha yangaya, cyangwa se bakubwira ati urakibika ahantu kuri temperature ingana gutya uzagipima nyuma y'amasaha atatu gutyo gutyo. Niyo mpamvu hari n'ibyo bakubwira ati uzajya ubireba buri mu gitondo nk'ibyo by'amakiritire ukareba buri gitondo, ukareba nimba amabakteri yabashije kumera kugeza igihe nimba ugomba gutangira resulta nko ku minsi nk'itanu. Nk'ikizami cya full blood count, ikizami cyo kureba nk'amaraso uko angana, kiraza ako kanya duhita tugipima, cyo gihita kiboneka. Ibizamini dukunda gutanga bagomba gutanga wenda batararya, ubundi urugero cyane wenda dufata nko kuri glycemie, kuri diyabete, kureba ingano y'isukari mu maraso. Icyo gihe iyo ufite ikintu wanyweye kirimo isukari gishobora gutuma bizamuka, ingano y'isukari yawe izamuka, ukabona ibisubizo utakagombye kubona. Kimwe nuko ushobora kubifata wenda nka nyuma watinze, uko umubiri ugenda ukora niko tugenda duta energy. Umubiri ugenda ukoresha iyo sukari, ukoresha n'ibindi, ubwo ngubwo icyo gihe impamvu tumubwaze mu gitondo aba akiri fresh, nta n'ikintu arafata n'iki, niko umubiri we uba umeze normal, nta bindi bintu biriyongeramo. Ubundi malaria iyo umubu ukuriye, tuzi yuko ari umubu ukutera agakoko kakagenda kagakurira mu mubiri kakasirikira mu maraso. Rero hari igihe aba ari bwo wenda
itarasirikira ngo ibe yakuze mu mubiri itaraboneka mu maraso memu na nyuma y'amasaha nk'atanu gutyo uraye uragira ushobora kongera ukayibona bitewe na sirikirasiyo y'amaraso ku mubiri uba ukomeza gukora mu kazi kacu ka buri munsi ingorane ni nko guhura hari igihe uhura n'umurwayi cyangwa se umukiriya wakira we akaba adashobora kwakira nk'igihe uba umuhaye ibizamini ashobora kuboneramo ibisubizo nimba umubwiye uti wenda ibizamutanze biraboneka nko mu masaha nk'abiri ugasanga ntago ari kubyumva arashaka ngo mu minota wenda nk'icumi itanu bitewe nawe n'ukuntu wenda ari kwihuta icyo gihe natwe tugerageza wenda kumusobanurira ariko urebye hari abantu baba batabyumva neza ikindi wenda ni n'aksida ibisanzwe wenda we muri serivisi ushobora kugira nk'aksida mu kazi ukaba wakandura nk'ikintu runaka nimba wijombye cyangwa se nimba nk'isampo runaka ikumenetseho ako icyo gihe natwe tugerageza gukora ku buryo twirinda ayo maksida dufite nka mashini ipima nka biyoshimi ipima ibizamini ishobora gupima nk'abantu nka sampo 60 ako kanya icyarimwe ari kandi ibizamini bitandukanye kuri buri muntu dufite mashine ipima blood gaze ngira ngo ni ikizamini kiba ahantu hakeya nayo turayifite dufite na mashini ipima ama hormone ugahita utanga ibisubizo ako kanya nk'umurwayi nk'uje aje kwivuza nka malariya ubwo nawe iyo avuye mu gufatira ibizamini babizana ubwo muri labo tukabyakira tukareba ko byujuje ibisabwa noneho ikajya muri serivisi ya parasitoloji ubwo igiye muri serivisi ya parasitoloji bagomba kureba yuko yumutse ugashyiraho ukoresha kororaso yitwa jemusa tugashyiraho jemusa imara iminota nka 20 iriho ukayikuraho ukayumutsa nanone ukajya kuri mikorosikope ukajya kuyipima ukamuha resulta ubonye nimba arwaye malariya cyangwa se ntayo arwaye ubwo nyine umuhaye iyo mesaje akajya kureba muganga tugerageza gutanga ibisubizo mu gihe gito gishoboka ikindi cya kabiri ntago nk'ibisubizo ntabwo dukomeza kubwira umurwayi garuka muri labo genda gutyo n'iki twebwe iyo umurwayi twongera atubonana aza gutanga ibizamini ubundi akabona iyo mesaje imwereka yuko ibisubizo byabonetse agahita ajya kureba muganga cyangwa se akaba niyo yataza kureba muganga we akaba afite akise ashobora kubireba ari no mu rugo ari kuri interineti ubutumwa naha abantu batugana ni uko laboratwari bayiha nk'agaciro kayo bakajya bareka abantu bagakora nk'igihe baba bahawe bagategereza ibisubizo igihe baba babiherewe mbese ni uburyo bwo kwihangana bakarindira nk'icyo gihe kugira ngo nabo kuko iyo ushyizeho umuntu pressure ngo ukeneye igisubizo ushobora ni hahandi ushobora gutuma nawe kubera iyo pressure wamushyizeho ashobora kugira iyo nzu akaba yaguha wenda n'igisubizo kitari icyawe ariko iyo umugendesheje gahoro kugira ngo ashobore kuguha igisubizo cyawe ari icyawe kandi ari igisubizo nyacyo
ubutumwa naha bagenzi banjye nabo nuko bagomba kuba prudent mu kazi tugakora tukagakora tugakunze nkuko twabyize tubikunze tugakomeza tukakira abarwayi nkuko tugomba kubakira kandi tukagerageza no gutanga ibisubizo bya nyabyo.